Aha ni mu karere ka Muhanga mu murenge wa Muhanga ni mu kagari ka Nyamirama. Minani Jean Marie Vianney w'imyaka 40 y'amavuko yatwitse inzu yaratuyemo n'ibintu byari biri muri iyi nzu. Inzu yabanagamo n'umugore we ndetse n'abana bagera kuri babiri. Ibi byose yamaze kubitwika maze yimanika mu kagozi mu gisenge cy'inzu. Biza kurangira yeyahuye uyu mugabo ahita apfa. Iyi nkuru kugira ngo imenyekane nuko ngo umuvandimwe wa nyakwigendera ubwo yaraje kureba umuvandimwe we ngo yahageze maze asanga inzira gushya nibwo ngo yatabaje abaturage ngo baze kuzimya inzu. Ariko ngo bakiza basanga uyu mugabo yamaze gukinga inzugi zose. Baburaho binjirira barungurutse gato basanga uyu mugabo nawe ngo yimanitse mu gisenge cy'inzu yiyahuye. Umuvandimwe wanjye nasanze yiyahuye. Amakimbirane yari yabaye ariko yari byarahushije ntabwo bari bakiyafite. Ariko mbese yigeze gusa nawe ajya ushwanashwana n'umugore ariko bagezeho bariyunga. Abari abantu bari babana nta kibazo rwose twari dufite. Na nimugoroba amakuru numvise ko bari ejo bari bari nari kumwe basangira yageze. Ko hakeze. Data wacu nawe yapfuye mugu buryo ntago ari ubwa mbere uyu ni uwa kabiri. Gusa ntago twebwe ntago ariko tuba twabiteguye ariko ni ugusaba Imana kugira ngo itazagira abandi nyine tugasenga mbese umuntu akaba. Abaturage baganiraga na BTN TV bavuga ko ngo intandaro yo kugira ngo uyu mugabo afate umwanzuro nk'uyu ugayitse wo kwiyahura ngo yaba yabitewe n'amakimbirane ngo yaramaze igihe afitanye n'umugore we. Bivuga ko ngo uyu Minani Jean Marie Vianney yari yaragurishije imitungo yose basigaranye inzu yo kubamo gusa. Ariko ngo ntabyumvikane we n'umugore we bagahora bari mu makimbirane adashira ngo kugeza aho byatumye ngo uyu mugabo yiyahura. Intandaro yo kugira ngo yiyahure ntayo turamenya. Icyo tuzi cyo nuko atarabanye neza n'umugore we. Bahoraga bapfa ibintu by'amafaranga yaho kana yongera agaruka nta bindi nge nabanze ibyo nakurikiranaga. Amakimbirane yarahari yarahari rwose. Bahoraga bagirana amakimbirane y'amafaranga hafi ya buri gihe. None ubu ngubu nibigayitse kuba ikibazo cyose ubundi kibazo cyose umuntu yakagize yagikemuza kwiyahura. Umugore wa nyakwigendera Iradukunda Korita nabagana na BTN TV avuga ko ngo nubwo umugabo bigeze kugirana amakimbirane muri iyi minsi ngo bari bameze neza amakimbirane barayaretse. Ariko ngo nawe yatunguwe no kubona ibyo umugabo yakoze kandi ngo muri iyi minsi bari babanye neza. Umugabo wanjye rwose ntari twari tumaranye neza pe. Ariko wenda mu mwaka utaha bwo pe twari dufitanye amakimbirane arashira pe. Twari twarinze turumva abagore n'abagabo turi abashusho n'ubejo bundi ko sitari kuzajya kwandikisha urukiko. Turi abashusho nk'abashishi pe nta kibazo kirimo. Gakunda kwinywera inzoga cyane kuko yayinywa agashyira ubwenge ku gihe pe akaza akambwira ati madamu mwiza sheri wanjye ati ndagukunda turi mbona nkwereye amafaranga aya n'aya ati nawe sinakwibagiwe. Kuko nanjye rimwe na rimwe akanza nera bwacya kambwira ati niba namwereye 10 nawe akira 5 ukiguhaha. Urabizi n'ahantu ugira waretse tukitahira ko n'ejo ari umunsi. Umugabo ati sinahana umwereye amafaranga yanjye ati ibyanjye byose narabiriye byarashije ati ntacyo nkiramira ati ntica Kenya nkwere mite mbi. Haba umugore wa nyakwigendera ndetse na nyina umubyara n'abaturage batuye muri aka gace bose bavuga ko ngo ibyo umugabo yakoze byo kwiyambura ubuzima ari amahano akomeye. Ngo kuko ikibazo cyose umuntu yakagize ntiyagikemuza kwiyahura ngo ahubwo yashaka indi nzira nziza ariko ngo atari yo kwiyambura ubuzima. Igisibo gikomeye uhinja kugira ngo yiyahure ni ukwezi gushakisha amakosa mabi cyane wanegeza umuryango niyo yagira yenda avuze nk'icyamubabaje ntabwo agomba kwiyahura. Itese ni ibintu bigayitse cyane nk'ubu bintu twagombye gukumirira kure. Sinzi ukuntu ingamba zafatwa zo kujya tuganiriza imiryango igihe umutwe w'amakimbirane. Ariko njye nabonaga muri iyi minsi amakimbirane bari bagize ntabwo bafite ibyabaye. Ariko bari bariyunze rwose bari abantu bagenda n'abantu bari gutanga izungu z'umwe hafi. Kugeza ubu nta cy'ubuyobozi bw'umurenge wa Muhanga bwigeze budutangariza kuri iyi nkuru. Ubwo twabahamagaraga ku murongo wa telefoni nibigeze batwitaba. Mu butumwa bugufi twabandikiye babusomye nabwo nibadusubiza. Mu gihe bazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru. Ubwo twahageraga urwego rw'ubugenzacyaha RIB narwo rwari rwamaze kuhagera ruje gukora iperereza ku by'uru rupfu. Umurambo w'uyu mugabo wiyahuye wese ujyanwa mu bitaro bya Kabwe.
Kabgayi mu gihe umugabo wiyahuye witwaga Minani Jean Marie Vianney asize umugore ndetse n'abana babiri babyaranye ariko uyu mugore ntibari barasezeranye mu rwego rw'amategeko muri uyu murenge wa Muhanga hamaze iminsi humvikana abantu bakomeje kugenda biyambura ubuzima biyahura muri aka kagari ka Nyamirama abantu bagera kuri bane nibo bamaze kwiyahura mu gihe cya vuba izo nkuru zose BTN TV yakomeje kugenda izibagezaho z'abantu bakomeje kwiyambura ubuzima muri aka gace iyi ni BTN TV Ngendi Mahoro Samsoni aha nini mu karere ka Muhanga ndi mu murenge wa Muhanga ndi mu ntara ya Majyepfo tariki 12 z'uku kwezi werurwe nibwo urwego rw'igihugu rushinzwe kugenzura imikorere y'inzego zimwe z'imirimo ifitiye igihugu akamaro ruru rwashyize hanze ibiciro bishya mu modoka zitwara abagenzi rusange mu gihugu hose kuri bamwe mu baturage twaganire bakaba bagize icyo bavuga kuri ibi biciro genda bari niho nje nturutse byaruriye nyine ntibyaruriye ubu uturutse Nyabugogo ugeraho ngaho ni 2500 mbere byari 2000 none ubu ni 2500 umva nk'abantu baba bafite ingendo za kure urumva ingendo za hagarara abantu kujya muri gare ya Nyabugogo hari ahepfo aho bitakaje vuba cyabagari 800 ubwo urumva nyine tuzaguma mu rugo ntabwo umuntu uzongera kugenda ubwuma nk'umuntu ufite akazi ko mu mujyi urumva ibintu byarahagaze bakomeza basobanura ko kuri ubu ngubu ibi biciro byatangiye kubageraho ingaruka zikomeye urumva ubuhahirane yee kutugiraho ingaruka kuko hari nk'abantu batega buri munsi bagiye Kigali bitewe n'akazi bakora noneho bitewe n'akazi bakora urumva ko amafaranga agiye kuzajya ashirira mu matwi twatekaga tagisi hano hepfo ariko yatugezaga kuri 800 yikubye hafi kabiri no kutuvuganira bakagabanya ibiciro agiye kujya ashirira mu ngendo rwose nibyo kurya guhaha ko akazi kacu dukora ni uguhinga biratugora kuko amafaranga aboneka ari make buriya kuba barayongeje ingaruka kuko amafaranga nyine turi kugenda tuyabura akazi kakaba gake kugenda biratugora bitewe n'uko amafaranga agenda abura akazi kakabura naho imodoka kuva hano ku modoka kereka ni igihumbi uvuye cyamaritse ibi bibaye n'ubundi mu gihe bamwe mu baturage batuye mu bice by'icyaro by'umujyi wa Kigali bagaragaza yuko bishyura amafaranga baba baciwe n'izi modoka ariko nizibagezeho bakagombye kuba zabageza Remy Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali kamara k'ubwishingizi umuntu akamenya iyo noneho we bimushyikiye nta bwishingizi afite urugero bakamusaba gutanga miliyoni icyarimwe nta hantu ari buyikure agaba Rufredi ni umukozi ushinzwe ubucuruzi bw'ubwishingizi bw'ubuzima ku bantu ku giti cyabo muri Prime Life Insurance ubwo yasobanuraga ku bwishingizi bwa nkungarane shoferi bageneye abashoferi yatangaje ko uburyo bwaziye gufasha abashoferi mu ngorane zitandukanye bajya bahura nazo kandi ugasanga kuzigobotora bibabiri ingora bahizi ni muri urwo rwego rero twashyizeho ubu bwishingizi mu rwego rwo kugira ngo tumwunganire aho bamuciye miliyoni twebwe tumwishyurire 700 umushoferi ashobora gupfusha uwo bashakanye tukamutabara mu rwego rwo kugira ngo uwo bashakanye aherekezwe rwose aherekezwe mu cyubahiro wa mushoferi nawe ubwe ashobora guhura n'ikibazo akajya mu bitaro imodoka mba narayiparitse iyo nayiparitse rero mva mu bitaro nsanga umuryango wanjye warasubiye inyuma bamwe mu bashoferi batandukanye baganira na BTN TV nabo bemeza ko bajya bahura n'imbogamizi zitandukanye bakabura kirengera zirimo no kuba hari abarwara bagaparika imodoka kandi ntibanahembwe ugasanga bagarutse mu rugo umuryango warasubiye inyuma ariko babona ubu buryo bwa nkunganire kuri bari igisubizo hariho imbogamizi y'impanuka twakora gisida kwa wakomeretsa ikinyabiziga runaka cyangwa umuntu nawe ubwo wakomereka icyo gihe nkunganire iradufasha ndetse n'igihe turwaye tukajya kwa muganga rwose iradufasha nkatwe nk'abashoferi hari gukora impanuka izitunguranye kandi bigasaba amafaranga icyo gihe nkunganira ije dukeneye kubera irabidufashamo
Nkoranyabahizi Joseph n'umushoferi muri kompanyi ya Ritico avuga ko aherutse kugobokwa n'iyi nkunganire nyuma yo kugonga umuntu bikamuvira mu rupfu agatangirwa na Prime 170,000 nyamara we yaramaze ukwezi kumwe atangiye kuzigama aho yaramaze gutanga 10,000 gusa. Nari ndi mu muhanda wa Kigali Rubavu ngeze Musanze umumotari anyituramo hapfa umugenzi umumotari ararokoka. Yego. Bafunga iminsi 5 i Musanze nishyura 1,000,000 nza hano bahita bamasheke y'170,000 nari maze kwishyura ukwezi kumwe 10,000 n'ibihumbi 10 harimo 5 byanjye by'ubwizigame ibindi 5 nibyo bya inshuwarensi. Aba bashoferi basaba bagenzi babo kugana ubu buryo bwa nkunganire bashyiriweho kuko bizabafasha cyane no mu iterambere ryabo rya buri munsi. Nashikiriza abagenzi banyu kwijyamo kuko urebye nta nabonye ifite akamaro urarwara waba umaze iminsi runaka uri mu kazi urwaye uri mu hopitali bakagikirwa kugenera kurasirasi ya nkunganire babyitabira kuko ni byiza biradufasha kuko nta muntu uhura n'ibyago yiteguye bajya bagana Prime Assurance kubera yuko yaje idufasha mu byo dukeneye. Babwira n'abagenzi banjye batarabijyamo bakayijyamo bihuta kuko twirirwa mu muhanda tukenda no kuraramo ibyago ntabwo umenya igihe biziye. Yego. Kandi nta mushoferi yifuza kuva mu rugo ngo agiye kugonga umuntu. Ubwo rero nkaba nashishikariza abagenzi banjye kuba babijyamo bayijyamo n'utarayijyamo akihutira kuyijyamo kuko ni nziza cyane. Uwimana Chantal ushinzwe gucuruza nkunganire shoferi avuga ko uburyo budahenda kandi buhita butangira gukora ku mpanuka ndetse ko abakora impanuka abantu bagapfa ubu ari bo biganje bagakurikirwa n'abajya kwa muganga. Turi gucuruza ku cyiciro cya 5 turashyiraho na 5 yo kwizigama hanyuma abenshi bishyura 10,000 cyangwa 15 hakaba harimo 5 bya inshuwarensi ya nkunganire shoferi hakabamo no kwizigama asatse yandi amafaranga baraya buri kwezi ariko tukagira imyaka runaka twumvikanyeho n'umukiriya. Kuri nkunganire shoferi ni inshuwarensi imeze nk'imodoka ukimara kwishyura uwo munsi ugakora impanuka bitangira gukora ariko ku burwayi hazaho waiting period y'amezi 2 imaze kugera muri kampani 9 n'abariyemo abandi bantu ku giti cyabo nta kampani n'imwe twakoranye nazo hatarimo abantu batabara ahanini umubare munini ni bariya bagonga abantu bagapfa kuriya baragonga umuntu agapfa akajya gufungwa akajya kuri parike then tukishyura 5 niwo mubare munini uboneka hagakurikiraho umubare w'abajya kwa muganga bagafata yansimbura mu bigeze 50 abo kwitaba Imana biracyari ku kigero kiri hasi ntabwo tubyifuza gusa ni uguteganya ariko nabyo byabayeho kazaduhe karibu nituza cyangwa se nabo ubwabo bashobora gutera intambwe bakatugana cyangwa se n'umuntu ku giti cye uri private nawe twemerewe kumukorera nta kibazo. Hari 0,7,2,6,7 7,17,17. Ubuyobozi bwa Prime Life Insurance buvuga ko ubu buryo butagarukira kuri nkunganire gusa kuko bunafasha abantu kwizigamira ku buryo usanga uburimo aba anafite icyizere cyo gukora imishinga ibyara inyungu mu gihe kiri imbere iyo akomeje kwizigamira. Ibarushimwe biwe Kevin Christian BTN TV i Kigali.